Muraho neza abakunzi b'Igisubizo TV Show. Uyu munsi tugiye kuganira ku ngingo ivugwaho n'abantu benshi cyane cyane. Ese diporome iracyari ingenzi muri iki gihe? Iyi nteruro ikunzwe kuvugwaho n'abantu benshi bibaza ibibazo bigiye bitandukanye. Ese ko abahegwe bakize, bafite imodoka, bafite amazu, bafite imitungo ihambaye, batize, ese kwiga kuri iki gihe biracyari ingenzi? Nimukurikire mwiyumvire. Hari ababwira urubyiruko ngo wige, yego ni byiza, ariko ubuzima burenze impapuro. Ye, wari uzi ko bamwe mu babyeyi babwira abana babo ngo yego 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 yego, kwiga ni byiza, ariko ubuzima burenze impapuro? Ese iyi mvugo yoyo isobanuye iki? Abandi bakavuga ngo nta mpamyabumenyi ni amahirwe, ni amahirwe waba ufite. None se ukuri ni ukuhe? Reka byinjiremo mwiyumvire. Mu myaka yashize, kubona akazi byasabaga kuba ufite impamyabumenyi, diporome cyangwa se degree. Ariko muri iki gihe ibintu byarahindutse. Turi mu isi y'ikoranabuhanga, entrepreneurship n'ubumenyi ngiro, aho umuntu ashobora kugira impano, ubumenyi bwo gukora cyangwa igitekerezo cyo gushora, agashora ikimwinjiriza kurusha umuntu ufite diporome. Ibyo byose bituma abantu bibaza: ese impamyabumenyi iracyafite agaciro nk'ako yari ifite kera? Icyo kibazo nawe urakibaza se? Ese impamyabumenyi cyangwa se diporome cyangwa se degree iracyafite agaciro nk'ako yari ifite kera? Ntitwagakabije, diporome iracyafite akamaro, iragufasha cyangwa se igufungurira amarembo mu kazi ka leta n'ibigo bikomeye, iragaragaza ko wanyuze mu rugendo rw'amasomo, ukiga discipline n'ubushobozi bwo gutekereza neza. Irashobora no kukongerera icyizere mu bandi bantu, bakamenya ko ufite ubumenyi runaka. Ariko ikibazo cyibazwa: iyo diporome ibuze ubumenyi ngiro, isigara yitwa iki? Ese iyo diporome ibuze ubumenyi ngiro, umuntu ayita iki? Ubu turi mu bihe aho ubumenyi ngiro, ikoranabuhanga, udushya ari byo by'ingenzi kandi ari byo biganza. Abantu benshi batabanje no kujya mu mashuri cyangwa se kwiga muri kaminuza, ubu bafite business zikomeye nk'uko twabivuze ruguru. Abahanga mu gukora videwo, ubucuruzi kuri interineti, gukora design, abavuga rikijyana kuri YouTube, kandi benshi muri bo ntibafite diporome, ariko bafite ubumenyi, imbaraga n'icyerekezo. Bivuze ko diporome atari yo yonyine ituma umuntu atsinda, ahubwo ni ubumenyi n'imikorere yiyongera. None se igisubizo ni ikihe? Ese igisubizo ni ukuva mu ishuri? Igisubizo ni ukureka gushaka iyo diporome? Oya, diporome iracyari ingenzi, ariko si yo yonyine. Ikiruta byose ni ubumenyi nyabwo. Ushobora gukora n'ibindi bitari buze kugusaba diporome. Ubushake bwo gukora n'ubushobozi bwo guhanga udushya. Niba ufite diporome, shyiramo ibikorwa. Niba utayifite, shaka ubumenyi n'ubumenyi ngiro, kandi ukoreshe neza impano yawe. Isi y'uyu munsi ishaka abantu bafite icyo bazi gukora, si abantu bafite impapuro gusa, my friend. Isi y'uyu munsi ishaka abantu bafite icyo bakora, si abantu bafite impapuro gusa, ukirirwa wicaye. Utegereje ngo ufite impapuro, ngo ufite diporome. Oya, ishaka abantu bakora, si abafite impapuro gusa, my friend. Murakoze kudukurikira ku kiganiro, murakoze kuba mwahisemo gukurikira Igisubizo TV Show. Ni mumpe inama zanyu mu bitekerezo. Ese murumva diporome muri iki gihe koko ari ingenzi? Kandi ntimwibagirwe gukanda like, subscribe, share, musharinga iyi videwo, muyisangiza abandi. Kandi wibuke neza usige comment. Ndagushimiye. Ngenda Desire niyo mugabo, turahari ku bwanyu. Murakabaho muriho mwafuramwe. Ibiganiro byo ni akagaruka. Ciao ciao.